When I think upon your goodness and your faith. Yes, Ashima Chaneve Nedata Mundia Kosoza Mazina Gumamatu Jesu Kristo. You know, no name, Monsit Konja Gushimirimana, Kuduhaya Mahibu Konja Guhura, Nakonja Kugana Kujambo Jimana, Trimujo Gutekanye. Muri bihe bya lockdown kuma mu rugo twirinda kandi turinda n'abacu ikwirakwizwa ry'iki cyorezo kugira ngo nanone munyemerere dusangire ijambo ry'Imana ariko mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana reke dusenge. Witeka Mana ya Abraham, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Mana ubeshaho, Mana nyir'ibihe byose, ngo uhaye icyubahiro kigukwiriye mu izina rya Yesu. Mpagaze nk'umugaragu wawe kandi nk'umutambyi imbere yawe, ku bw'itorero, ku bw'igihugu, ku bw'isi, hagati y'abapfa, hagati y'abazima, kugira ngo nzamure ijwi ryanjye imbere yawe, ngwinginga ngo ukure inkoni y'uburakari ku gihugu, ku isi, ahubwo ugire imbabazi. Mwami mugarura uburakari bwawe nk'uko imbabazi zawe zivuze hejuru y'urubanza, udutabare, utugirire ubuntu, uhagarike kino cyorezo cyananiye ubwenge bwacu, ariko kuri wowe birashoboka. Urakoze Imana yacu. Senze nizera imbaraga z'ubushobozi bwawe bwinshi, senze nizera urukundo rwawe yuko biri bukunde kandi biri burangire, tugasohoka muri iki gihe dufite amahoro tuvuyanye kuri wowe. Ndasengera ijambo tugiye kumva Mwuka Wera. Ngwino ukomeze kuryagura mu mitima yacu, izane guhumurizwa, izane gusobanukirwa, girukane umwijima w'ubwoko bwose mu mitima yacu. Byose bisenze Mwami nizeye imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Aha. Murakoze cyane nshuti bavandimwe mu izina rya Yesu. Turakomeje gushimira Imana cyane kubw'imbabazi zayo zitarondoreka, kubw'urukundo rwayo rutarondoreka, ikomeje kuturinda, ikomeje kutwitaho. Ndazi neza yuko mu ngo zacu hirya no hino, abo dusengana, abari mu butumwa hirya no hino, abari hirya no hino ku isi, ndazi neza yuko tukirinzwe n'Umwami wacu Yesu Kristo n'ubuntu bwe butangaje. Icyubahiro kibike mu bihe twarimo twizihiza Pasika, turi mu bihe byiza kandi bibi, ariko muri iyi si cyiza n'ikibi birajyana kugira ngo ubuzima bube bwuzuye. Tukiri no mu bihe nanone byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, turacyakomeza gukomeza bene Data bari mu bibazo, bari mu bikomere, bibuka ibihe bigoye bikomeye cyane. Umwami Imana akomeze kururutsa imitima yanyu akoresheje imbaraga z'Umwuka Wera n'imbaraga z'ubuntu bwe bwinshi, kugira ngo amahoro asumba uko amenywa aganze mu mitima yanyu, areme ibyiringiro bitabasha kunyeganyezwa. Bene Data, dusangiye inzira y'umusaraba kandi urugendo rujya mu ijuru. Ntabwo tuzi iminsi, ntituzi n'ibihe, tuzi itangiriro n'iherezo ryabyo, ariko icyo tuzi ni uko tuzi Umwami nyir'ibihe, Umwami nyir'iminsi, afite imigambi myiza ku bugingo bwacu. Uyu munsi rero munyemerere tuganire ku ijambo Umwami Imana yashyize ku mutima wanjye. Tugiye gukura mu rwandiko Pawulo yandikiye abakristo cyangwa abizera bari i Roma, urwandiko yandikiye ab'i Roma mu gice cyaho cya gatanu. Ndasoma mpereye ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 11, hanyuma ngira amagambo nkuramo ari budufashe uyu munsi. Reka dusome mu izina rya Yesu. Abaroma 5 umurongo wa mbere kugera ku wa 11 arasoma ati: nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira
ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Murongo wa gatanu aravuga ngo bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Tukiri abanyantege nke, mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha, birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkanswe umunyabyaha. Iryo jambo uryumve cyane. Icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza. Ariko ku murongo wa munani, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Nkanswe noneho ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe? Iryo jambo nanone ndagira ngo rikugumemo cyane, rikugumemo cyane, ndisubiremo kuri uyu murongo. Aravuze ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Nkanswe noneho ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe? Aho hantu murongo wa cumi aravuga ngo ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo, none ubwo tumaze kungwa nayo, ntituzarushaho gukizwa kubw'ubugingo bwe? Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira Imana bw'umwami wacu Yesu Kristo ukiduhesha kuzura nayo na bugingo n'ubu. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Nsomye amagambo menshi cyane hano mu mirongo cumi n'umwe nakuye muri iki gice dusoma, nawe ushaka gusoma muri Bibiliya, harimo amagambo menshi cyane nagiye nkuramo ari budufashe, hamwe ndagenda nyasubiramo kugira ngo wumve ubutumwa ubwaribwo. Insanganyamatsiko nakuye mu magambo ushaka ko tuganira nayise ibyiringiro bidakoza isoni. Buri mukristo wese afite ibyiringiro bidakoza isoni. Kuba uri muri Kristo warizeye umwami Yesu ari umwami n'umutegeka n'umukiza w'ubugingo bwawe, ufite ibyiringiro. Ibi byiringiro byawe ntabwo bikoze isoni. Ibyiringiro byacu bene data ni ibyiringiro bidakoze isoni. Muri ibi bihe turimo tunyuramo, muri ibihe turimo turimo, abantu benshi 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 bahuye n'ibibazo bikomeye cyane, kuko icyari ikintu cyubatseho ibyiringiro byabo cyaranyeganyejwe. Buri muntu wese mu rwego rwe, mu mibereho ye, ibyiringiro bye aho byari bimaze igihe haranyeganyejwe. Nagira ngo mbabwire bakundwa ngo abari muri Kristo Yesu dufite ibyiringiro bidakoza isoni. Ibyiringiro byacu bishobora kuba bihinyurwa n'abanyabwenge, bihinyurwa n'abanyembaraga mu by'iki gihe, bihinyurwa n'ubwenge butandukanye, ariko ndagira ngo mbabwire mbahumurize ngo ibyiringiro byacu muri Kristo Yesu ni ibyiringiro bidakoza isoni. Ni ibyiringiro bimara umubabaro,
n'ibyiringiro bikomeza, n'ibyiringiro bihumuriza, n'ibyiringiro bidahera, n'ibyiringiro bizasohoza icyo byatwiringije, n'ibyiringiro bidakoze isoni. Ndagira ngo uyu munsi uteze amatwi aho uri hose, wumve imbaraga z'ibyiringiro bidakoze isoni. Naho wabona imibereho yanze irimo ihinduka, isa naho ureba isoni zikomanga ku rugi rwawe ejo n'ejo bundi wibaza ngo bizagenda bite, ndagira ngo ngukomereze mu byiringiro bidakoza isoni. Ibyiringiro ufite ntago bikoze isoni. Abiringiye amafaranga ubu barimo barakorwa n'isoni. Ibihugu byari bizi ko bikomeye kubera ibyo bubatse, ikoranabuhanga, imbaraga z'ubukungu n'ubwenge, batangiye kumva bakozwe n'isoni kubera ko barabona. Ndetse noneho na twa duhugu tutishoboye bafashaga nitwo dushoboye no kujera ubuzima bwabo muri iki kigeragezo. Nagira ngo mbabwire ngo si imbaraga tubarusha, si amafaranga tubarusha, si ikoranabuhanga tubarusha, ahubwo umugambi w'Imana uri ku buzima bwacu. Dufite ibyiringiro bidakoza isoni. Muri aya magambo rero ndashaka kuvuga ku bintu bikomeye bitandukanye, uragenda ubyumva, twaheshejwe n'urupfu rwa Kristo Yesu. Ibintu twaheshejwe n'urupfu rwa Kristo Yesu. Icya mbere, urupfu rwa Yesu rwaduhesheje. Urupfu rwa Yesu ni rwo rwadutsindishirije urubanza rwo gupfa. Kuva muri Edeni, Adamu amaze gukora icyaha, amaze kutumvira Imana, yaciriweho urubanza rwo gupfa. Urwo rubanza kubamukomokaho bose b'ibihe byose rubariho, turaruvukana. Kandi gupfa kutari uko kujyanwa rusororo gusa, ahubwo gupfa ko gutandukanywa n'Imana burundu. Ndagira ngo mbabwire ngo kuva icyo gihe kugeza ku ngoma ya Yesu, urupfu rwayoboye inyokomuntu. Umuntu wese wabayeho guhera ku gihe cya Adamu amaze gucumura, yahabayeho mu ntambara yo kuziba icyuho, yo kurengera ubuzima, yo kurwana ku buzima, yo gushaka ikintu cyatuma bumara kabiri, yo kwirinda gushaka za siransi, ikintu cyamuha icyizere cy'uko azabaho ejo, icyizere cy'uko ejo azashobora ubuzima. Nicyo kintu kitubyutsa kare, tuzinduka tujya gushakisha, tuzinduka twubaka ibi na biriya na biriya, kugira ngo turebe ko twasecuringa ejo hazaza. Kubera ko umuntu amaze gutakaza ubusabane yari afitanye n'Imana, urubanza rwo gupfa rwazanye mu mutima w'umuntu kwiheba, rwazanye mu mutima w'umuntu kwibaza, ihungabana rikomeye cyane. Abantu bagerageza gukora ibintu byakuzuza icyo cyuho ariko ntibyashoboka. Bagerageza gushakisha ibyiringiro, avuga ngo nimba mfite ibi, nkaba ngeze n'ibi, nkaba nkoze n'ibi, nibura ahejo ibyiringiro byanjye ni uko ejo nzashobora ubuzima. Niba ngomba kubyuka kare nkajya gukora, nta mwanya wo kujya gusenga Imana, ibintu byo ni iby'abantu badafite akazi, ibintu byo kwirirwa mu nsengero, byo kujya mu byanditswe, ni umburamukoro. Nagira ngo mbabwire ngo uku ni ukwezi kuruzuye twicaye mu rugo, wajyaga gukora atajyayo, wageraga gute, ariko ntawe urapfishwe n'inzara, kandi nta n'uri bupfi. Urarya dukeya, nuturyana umutima mwiza, nuturyana umutima unyuzwe, urabaho. Kuko ubuzima ntabwo bubeshwaho n'ibiryo gusa. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu inyoko muntu guhera ku gihe cya Adamu, dufite icyuho cy'urubanza tugendana mu mubiri no mu mwuka. Ariko Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, kubera ko kuko Imana yakunze abari mu isi, yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo abamwizera bose urupfu rwe rubakure mu rubanza. Ndimo ndubaka impamvu navuze ibyiringiro bidakoza isoni. Ndagira ngo uyu munsi ngusobanurire ngo ibyiringiro ufite muri Kristo Yesu ntabwo bikoza isoni. Mu gihe icyo ari cyo cyose wageramo, mu makuba wageramo, mu bihe bigoye wageramo, humura, ntabwo uzakorwa n'isoni kuko ufite ibyiringiro bidakoza isoni. Impamvu bidakoza isoni ni ukubw'urupfu rwa Yesu.
urupfu rwa Kristo Yesu no kuzuka kwe byadukuyeho urubanza byaradutsindishirije. Yesu yagiye mu rukiko, nta kindi kintu cyajyaga kudukuraho urubanza. Nicyo gitangaza cya mbere murokore ukwiriye kubakaho kwizera kwawe. Ukwiriye kubaka kwizera kwawe kuri iri jambo rivuga ngo nta murimo mwiza wajyaga gukora watuma ukurwaho uru rubanza rwo gupfa warazwe n'inkomoko Adamu. Nta murimo mwiza wajyaga gukora kuba wukoraga uri umunyabyaha, wa murimo wawe ukanduzwa nawe ubwawe imbere y'Imana. Nta kintu umuntu yakora muri iyi si mu mirimo ye ya buri munsi warazana imbere y'Imana nibireba imubabarira ibyaha bye. Ikintu cyadukuraho urubanza ni imbabazi twaherewe muri Kristo Yesu. Abinjiye rero abakiriye Umwami Yesu kuba Umwami n'Umukiza wabo, dufite ibyiringiro bidakoze isoni, ibyiringiro twaheshejwe n'urupfu rwa Kristo Yesu no kuzuka kwe. Kubwo gupfa kwe rero yadukujeho urubanza twari dufite. Ndagira ngo nsome nanone mu Baroma igice cya gatatu 23 aravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha muri Adamu, nihagira n'umwe ushyikira ubwiza bw'Imana. Abantu bose ku isi baba abanyabwenge filosofe bagira zigerageza guteza imbere imibereho, ariko ntabwo zakuraho urubanza ruri ku mutima. Abantu bafite ubushobozi mu gutekereza no gukora cyane, kuba bagerageza kwimprovinga kubaho kwabo k'uyu mubiri kwa none, ariko ntabwo bafite imbaraga zabakuraho urubanza ruri ku mutima imbere y'Imana. Igihangayikishije isi, ikigoye isi, si ubukene bw'amafaranga, si ubukene bw'ibiryo. Muri iyi minsi murabibona, n'abatarayibona baraza kubibona. Igihangayikishije isi imbere y'Imana ni urubanza ruri ku mutima w'abana b'abantu. Ariko Imana ishimwe, kuko bose bakoze ibyaha, ntihagire n'umwe ushyikira ubwiza bw'Imana, ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu buri muri Kristo Yesu kubwo kwizera. Ndagira ngo mbwire abarokore mwese, dufite ibyiringiro bidakoze isoni, urubanza rwadukuweho. Yesu yaraje, utarakoze icyaha abicyaha. Niko mu Bakorinto bakabiri ibice 5:21 aravuga ngo utarigeze akora icyaha yahindutse icyaha kugira ngo twebwe duhabwe guhinduka gukiranuka kw'Imana. Ntabwo biri tubwira ngo Yesu yahindutse umunyabyaha, ahubwo yahindutse icyaha kubw'abanyabyaha. Yahindutse icyaha cy'ubujura atibye, ntabwo yahindutse umujura. Yahindutse icyaha cy'ubusambanyi atasambanye, ntabwo yahindutse umusambanyi, ahubwo yahindutse icyo cyaha. Icyaha cyatubataga gikorera mu ngingo z'imibiri yacu cyo kwiba, cy'ishyari, ubugome, urwangano, ibyo byose yahindutse byo mu mubiri we, abijyana ku musaraba kugira ngo aneshe urubanza rutubuza kwegerana n'Imana, rutubuza gusubirana ubusabane n'Imana, rutubuza amahoro y'Imana, rutuma Imana iturekurira uburakari bwayo maze bukatugirira nabi. Umwami Yesu ahinduka icyaha. Yesu ashimwe cyane, akijyana ku musaraba i Gorogota, akibamba ku musaraba ku manywa izuba riva, urubanza rwanjye nawe rukurwaho. Icyo ni cyo gitangaza cya mbere gikomeye twahawe muri Kristo Yesu. Urupfu rwa Yesu rero ikintu rwadukoreye nuko rwadukuyeho, ikintu rwadukoreye nuko rwadukuyeho urubanza rw'ibyaha, rwadutsindishirije urubanza twari dufite rw'ibyaha. Uyu munsi uri muri Kristo Yesu, nta rubanza rukuriho. Ibibaho hirya no hino, uburakari bw'Imana bwemeye ngo bibeho, abantu bakaba barimo barapfa, ibigirwamana birasenyuka, ibyiringiro bikoze isoni birimo birakoze isoni, bitubakiye ku Mana birimo birasenyuka. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe guma mu rugo, guma mu Mwami, humura, izere, wishime, kubera ko ufite ibyiringiro bidakoze isoni. Ibi byiringiro ntabwo bizagukoza isoni. Icya kabiri, urupfu rwa Yesu rwadukoze ku bugingo bwacu. Urupfu rwa Yesu rwatwunze n'Imana. Yesu yemeye gupfa, ubwanzi bwari hagati y'Imana n'abantu bwakuweho, ntibwakurwaho gusa, ahubwo hagarukaho n'ubwiyunge.
Imana irebye Yesu yemeye kujya ku musaraba agapfira ibyaha byacu nta cyaha yakoze mu myaka 33 yamaze ku isi ntiyigeze acumura mu by'amategeko mu by'ingeso mu bitekerezo yarakiranutse ugukiranuka kwe aguhereza abazamwizera ugucumura kwabo n'urubanza rwabo aruhereza ujya kuri we amaze gupfa ibyaha byacu bipfana nawe urubanza rwacu rupfana nawe amaze kuzuka atwakira mu busabane bushya n'Imana twongera kungwa n'Imana kubwo urupfu rwa Yesu wowe rero uri muri Kristo Yesu n'urubanza rwawe n'ibyaha byawe wapfiriye muri Kristo Yesu uzukira muri we kubwo kwizera ufite ubusabane n'Imana urupfu rwa Yesu rwatwunze n'Imana nta kindi cyashobora kunga abana b'abantu n'Imana ntabwo ari imirimo myiza ntabwo ari amadini ntabwo ari inyubako ntabwo ari imigenzo ntabwo ari imihango myinshi ibasha kunga abantu n'Imana ikibasha kunga abantu n'Imana ni kimwe gusa ni urupfu rwa Yesu ku musaraba urwo twizihizaga kuri Pasika tukibuka no muri ibi bihe ndagira ngo mvuge iby'urupfu rwa Yesu rwakoze ku bugingo bwawe uri mu isi y'umubiri n'amaraso ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi ugira umunezero n'ibyishimo bituruka ku bwiyunge ufitanye n'Imana budakomoka ku mirimo yawe ahubwo bukomoka ku murimo wakorewe ku musaraba witwa urupfu rwa Yesu so urupfu rwa Yesu rwatwunze n'Imana ku murongo wa 10 aravuze ku murongo wa 10 ngo nongere ngusome ngo ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo none ubwo tumaze kungwa nayo ntituzarushaho gukizwa n'ubugingo bwe haleluya iri jambo riranyubaka rikansubizamo imbaraga niyo bashyira itanura ry'umuriro ndireba imbere yanjye nkaba narikandagiramo nishimye nseka mfite smile kubera iki kubera ko aravuze ngo niba Imana yaratwunze nayo ubwayo kubw'urupfu rw'umwana wayo tukiri abanzi bayo none aho tumaze kuba inshuti zayo kubwo kwizera tukaba tutakira abanzi twarakiriye ubugingo bw'umwana we buri muri twebwe bizarushaho kudukiza haleluya ndagira ngo nkubwire ngo ubugingo bw'umwana w'Imana buri mu buzima bwawe burakuzanira gukizwa amakuba burakuzanira gukizwa indwara no kurindwa burakuzanira kurindwa ibyago n'amaboko by'ubwoko bwose ubugingo twaheshejwe no kuzuka kwa Yesu no gupfa kwa Yesu buri muri twebwe buraduhesha gutabarwa nagira ngo ngusubizemo ibyiringiro ufite ibyiringiro bidakoza isoni ufite ibyiringiro mu Kristo bidakoza isoni niba hari n'uwagukwenaga niba hari n'uwagusuzuguraga avuga ngo ibyo gusenga n'imbura n'inkorabusha n'imbura mu maro nagira ngo nkubwire ngo ibyo bakora n'ibyo bahugiramo ni ibyiringiro bikoza isoni mu gihe batazi ariko twebwe ibyiringiro dufite twaheshejwe na Kristo n'ibyiringiro bidakoza isoni ibihe byose mwijima ni ukuveho kubise mu Bafilipi 2:5 aravuze ngo kuko uwo nguwo nubwo yari afite akamero nk'ak'Imana ntabwo yatekereje ko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisize ubusa aca bugufi yikuramo akamero nk'ak'Imana afata ishusho yanjye nawe y'intege nke yemera gupfa urupfu rwo ku musaraba ngo amaze kuzuka Imana imuha izina rikomeye riri hejuru y'amazina yose kugira ngo ururimi rwose rwature ko Yesu ari umwami n'ivi ryose ripfukamire umwami Imana kandi ryature ko Yesu ari Uwiteka ndagira ngo mbabwire rero ngo na COVID-19 iri munsi y'ubutware bwa Yesu wowe mu Kristo wowe wizera uri mu bugingo bwa Yesu humura Imana izagukiriza ubugingo bwayo bukurimo Imana izagukiriza ubugingo bwayo bukurimo reka mbwire n'abatarizera rero
bandega amatwi banteze amatwi uyu munsi ukabugeza amahirwe yo kumvirwa ryanjye ndagira ngo nkubwire ngo ubuzima naho wakubaka naho watunga ugatunganirwa ubuzima bwe buracyagendera munsi y'urubanza kandi nta kintu uzakora ntuzajyana amaturo menshi kwa padiri no kwa pasiteri ngo bigukuzeho urubanza igihe cyose ukigendera mu rubanza urupfu ruragukurikirana ruragushaka makuba n'ibyago bizakubabaza bizakubabaza bizagutesha umutwe bizaguhangayikisha ibyiringiro byawe byose bizagukoza isoni umunsi umwe ndagira ngo nkubwire ngo kubw'urupfu rwa Yesu nawe ushoboye wamwizera ukamwakira ukavanwa munsi y'urubanza ukinjira mu bwiyunge n'Imana ugahabwa ibyiringiro bidakoze isoni ibyiringiro bidakoze isoni biri muri Kristo Yesu wenyine nta handi icyagatatu urupfu rwa Yesu nirwo rwadukinguriye irembo ryo kubona urukundo rw'Imana ukundi bavandimwe ndagira ngo mbabwire ngo turinzwe n'urukundo rw'Imana turinzwe n'urukundo rw'Imana ku murongo wa munani reka nongere nsome uyu murongo wa munani wavuze ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukira abanyabyaha nkanswe none ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye nizaturushaho ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana haleluya Imana yagaragaje urukundo rwayo dukunda ba Kristo namwe abatarakizwa urukundo rw'Imana rurabahamagara ngo mwakire yemwe abakijijwe urukundo rw'Imana rurababwira ngo nimuhumure ku murongo wa cyenda aravuze ngo nkanswe none ubwo twamaze gutsindishirizwa n'urupfu rw'umwana wayo ntituzakizwa umujinya wayo kubw'ubugingo niba yaradukuyeho urubanza tukiri abanzi tugifite ibyaha kubw'urukundo yadukunze wow none se tukaba tumaze ibi byose izabidukiza reka mbabwize ukuri humura ntuta umurongo ntiwihebe ntube igisambo muri iyi minsi sangira na bene data ibyo ufite niba ufite umuceri bivuga ngo ndarunda imifuka itatu izamaze amezi atatu ntago iminsi uyitegeka n'ibihe ntubizi reba udafite ifunguro azarya ejo cyangwa nimugoroba umuhe kubera ko urukundo rw'Imana rwasaze mu mitima yacu Imana yerekanye urukundo rwayo kuri twebwe ndagira ngo nihute ikindi nshaka kugira ngo mubwire cya kane urupfu rwa Yesu rwaduhesheje amahoro ku Mana urupfu rwa Yesu rwaduhesheje amahoro ku Mana Isaya igice cya 48 22 haravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Uwiteka avuga muvandi mutarakizwa muvandi mukigendera mu byaha muvandi mugikerensi bya Yesu muvandi mutarumva Yesu agaciro ke mu buzima bwawe nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Uwiteka avuga nta mahoro y'abanyabyaha ni ku Uwiteka avuga Imana ibasha kubihorera mu byaha byacu tugakora ibintu tukiyubakira ibyiringiro tukiyubakira ibihome tukagira ngo byatunganye byagenze neza akanya gato ari kuburakari bw'Imana nta kibasha kubugukiza igihe kiragera ya reba hirya uburakari bw'Imana bugasenya ibyo wubatse byose ibyiringiro byo bikagukoza isoni shuti mukundwa witegereza uburakari bw'Imana nta mahoro y'abanyabyaha abanyabyaha bashaka gutera imbere nagira ngo mbabwire ngo ubukire ntabwo ari ubw'abakiranutsi gusa ubukire n'ubw'Imana ariko Imana yahaye abantu isi n'ubushobozi bwo gukora ibintu byose bashoboye gukora ntabwo rero kuba ufite ubukire n'ibintu byose wumva ukeneye ari ikimenyetso cy'uko uhagaze neza imbere y'Imana cyangwa ari asiranse ivuga ko nta makuba azakugeraho ndagira ngo mbabwire ngo igihe cyose ukiri mu gikundi cy'abanyabyaha nta mahoro y'abanyabyaha ariko urupfu rwa Yesu ku murongo wa mbere aravuze ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo ngira ngo mbwire abera abakristo bizera ngo
twebwe abari muri Kristo Yesu nubwo turi mwisi ariko turi ahantu nkuko Abisirayeli bari muri Egiputa ariko bari ahantu hitwa Igosheni hagaragaye uburinzi bw'Imana hagaragaye amahoro y'Imana hagaragaye umucyo w'Imana hagaragaye ubutabazi bw'Imana kandi bari muri Egiputa abari muri Kristo Yesu twebwe dufite amahoro ku Mana urupfu rwa Yesu rwaduhesheje amahoro ku Mana nubona umeze neza wabyutse uvuga uti amen mfite amahoro ku Mana ubwo mfite amahoro ku Mana mfite ibyiringiro bidakoza isoni ubwo ufite amahoro ku Mana ufite ibyiringiro bidakoze isoni humura ibi bihe birashira n'ibindi ntacyo uzaba kubera ko ufite amahoro ku Mana ikindi nshaka kuvugaho nihuse urupfu rwa Yesu rwaduhesheje ubuntu bw'Imana ku murongo wa kabiri aravuga ngo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana bavandimwe Yesu Kristo ku banyabyaha batarizera batarava mu byaha no kubamaze kuva mu byaha bakiranutse b'Imana ndababwira amagambo aya ngaya abiri ubuntu bw'Imana nibwo buduhesheje kubona ibivuze ntabwo ari imirimo ntabwo ari ugukiranuka kwacu ntabwo ari ingeso nziza ni ubuntu bw'urukundo rwayo Yesu niwe waduhesheje guhagarara muri ubuntu dushikamyemo ndagira ngo nkubwire mu Kristo shikama muri ubu shikama mu buntu wagiriwe hagarara ntukuki umutima hagarara ntuve mu murimo w'Imana iki nicyo gihe cyo gusenga utarira ahubwo unezerewe yuko ufite amahoro ku Mana yuko ufite amahoro hagati yawe n'Imana hari igihe abantu bumva ko kugira amahoro ari ukubona ibyo kurya hari n'igihe umuntu aburara ariko afite amahoro ku Mana hari igihe umuntu aba mu nzu y'ubukode ariko afite amahoro ku Mana hari udafite urubanza ku Mana nta mahoro y'abanyabyaha nta mahoro y'abanyabyaha Dawidi niwe wavuze ngo nari umwana none dore ndakuze sindabona umukiranutsi arekwa nshuti yanjye humura ntugire ikintu gihungabanya ibyiringiro byawe ufite ibyiringiro bidakoza isoni urupfu rwa Yesu rwaduhesheje ubuntu ibisi imbaraga zacu korera Imana himbaza Imana ramya Imana mu buryo bwose bwakorwaga twateranye tutateranye uracyahagaze ubeshejweho n'ubuntu bw'Imana hama mu buntu bw'Imana ikindi kintu nihuse nabonye urupfu rwa Yesu kubwo gupfa kwa Yesu no kuzuka kwa Yesu dufite ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana reka mbabwire iyi si ntabwo izahinduka paradiso ahubwo iyi si umwami azayikuraho umuvumo azatujyana mu isi idafite umuvumo dufite ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana tubiheshejwe n'urupfu rwa Yesu ntabwo ari imirimo yacu izaduhesha kubona ubwiza bw'Imana ntabwo ari ukwitwararika kwacu si imigenzo ndagira ngo mbabwire ngo iki gihe tumaze cy'ukwezi tugiye kuzuza twicaye mu ngo zacu twamaze kumenya batari babizi no kubibona batabibonaga ko agakiza katazanwa n'imigenzo dukorera mu matorero agakiza ntago kazanwa n'imigenzo n'imihango ikorwa ihuza abantu agakiza karazanwa n'urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe mu bugingo bwawe so ugupfa no kuzuka bya Yesu nibyo byatuzaniye ibyiringiro dufite byo kuzabona Imana kuzabona ubwiza bw'Imana ntago tubiheshwa na ya migenzo tuzabiheshwa nuko twizeye tugakizwa ikindi kuzuka kwa Yesu gupfa kwa Yesu no kuzuka kwe nibyo biduhesha kwihangana mu makuba yacu twishimiye ndagira ngo mbabwire bene data nubwo twakijijwe
torero ry'Imana ntabwo twakuwe mu isi iri munsi y'umujinya w'Imana. Amakuba, ibyago twahura nabyo byose, ibyiringiro bidakoze isoni, duheshwa n'urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe, duheshwa nuko twunzwe n'Imana, duheshwa nuko dufite amahoro ku Mana, duheshwa nuko twatsindishijwe tugakurwaho urubanza, duheshwa nuko twakingura irembo ry'urukundo rw'Imana. Mu makuba yacu yose turishima, turihangana, turizera. Ibitubaho byose ntabwo bigambiriye guhungabanya ubugingo bwacu. Ndi nshaka kuvuga cyanyuma, kuzuka kwa Yesu niko kwaduhesheje umwuka wera uduhishurira urukundo rw'Imana mu mitima yacu. Umurongo wa gatanu aravuze ngo bene ibyo byiringiro ntibikoza isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Bakundwa, ibi mbasobanuriye, ibi byiringiro mvuga ntago bishobora kuzanwa mu mutima wawe, ntago bishobora kuzanwa mu bwenge bwawe se n'imbaraga zawe n'ubwenge bwawe n'amashuri menshi. Oya, ibi byose bizanwa n'umwuka wera. Umwuka wera wenyine ni ubasha gusobanurira umukene n'umukire, ni ubasha gusobanurira umunyabyaha n'umukiranutsi, ni ubasha gusobanurira umunyedini, ubasha gusobanurira umurokore wizeye iby'urukundo rw'Imana ku buzima bwe. Nshuti yanjye, rero ndagira ngo nkubwire ngo ukeneye gusabana n'umwuka wera. Niba wari mu itorero, ugendera ku migenzo ikorerwa mu itorero, confidence yawe uyifite mu mirimo wakoraga mu itorero, ndetse imbaraga zawe no gutinyuka n'ibyiringiro byo kuzabona Imana ubiheshwa n'imirimo wakoreraga mu itorero cyangwa n'imigenzo wanyuragamo, ndagira ngo nkubwire ngo ibyo byiringiro ufite bikoze isoni, wino hindukira wiyubake ku byiringiro bidakoze isoni. Wakire mwuka wera, upfuka musaba Imana ikuzuza umwuka wera muri ibi bihe. Dore noneho ntabwo uvuga ngo nabuze umwanya urawufite, akazi uragakorera mu rugo, ibintu byose biri mu rugo, ufite umwanya urawujera. Uyu mwanya abarokore, abo dusengana, abakristo hirya no hino, ndagira ngo mbabwire ngo ni igihe cyo gukanguka tukegerana na mwuka wera cyane, kugira ngo ahishure urukundo rw'Imana mu mitima yacu, kuko ibi ntabwo twabihishurirwa n'ubwenge cyangwa ubundi bushobozi. Ubwenge bwacu buraruha, dusigare turi mu migenzo. Ndagira ngo mbabwize ukuri, umwuka wera niwe wasabye urukundo rw'Imana mu mitima yacu, aduhishurira icy'Imana twibwiraho, icy'Imana dutekerezaho, akaduhumuriza. Ndagira ngo nkubwire rero ngo humura kubw'urupfu rwa Yesu. Icya mbere nongere ngo usubiriremo ibintu nakuye muri ubutumwa kugira ngo bigukomeze muri ibihe. Icya mbere, urupfu rwa Yesu nirwo rwadutsindishirije urubanza rw'urupfu. Ntabwo gipfuye imbere y'Imana, nubwo uzanapfa, uzapfa urupfu rw'umubiri utandukane n'iyi si, ariko uzabona Imana. Uri inshuti y'Imana, ntabwo uri umwanzi w'Imana. We murokore, mvuga, ndavugana nawe, uri inshuti y'Imana, uri umwana w'Imana, wahawe amahirwe yo kuba umwana w'Imana kubw'urupfu rwa Yesu. Icya kabiri mwibutsa ni uko urupfu rwa Yesu rwatwunze n'Imana. Urupfu rwa Yesu nta kindi, ntabwo Imana yiyunze nawe kubera imirimo myiza wakoze, yiyunze nawe kubw'urupfu rwa Yesu. Wunzwe n'Imana, ufitanye umutekano n'Imana, ubusabane bwari bwarangiritse bwaje kongera gusanwa muri Kristo Yesu. Wunzwe n'Imana. Icya gatatu, urupfu rwa Yesu narwo nirwo rwadukingurira irembo ry'urukundo. Ndagira ngo nkubwire ngo uri mu rukundo rw'Imana. Humura ibiteye ubwoba, ibyo wumva hirya no hino, amakuru aho ahangayikishije akubura umutima, ntabwo biri bukugereho. Humura ukomere, uri mu rukundo rw'Imana. Ishime, unezerwe. Uru rupfu rwa Yesu no kuzuka kwe
ni nabyo biduhumuriza iyo tugeze mu bihe by'amakuba. Aya makuba y'isi yahungire mu rukundo rw'Imana. Urupfu rwa Yesu rwaduhesheje amahoro ku Mana. Nagira ngo nkubwire ngo hungira kandi komezwa n'amahoro ufite ku Mana. Ushobora kuba udafite amahoro ku isi, udafitanye amahoro n'isi, ariko uyafitanye n'Imana. Iyi Imana ikurebye iravuga ngo uyu ntacyo dufitanye, nta kibazo dufitanye, uyu ntacyaha dufitanye cyamukuweho muri Yesu Kristo. Uyu nta rubanza afitanye nawe, ndamwitaho, ndamugaburira, n'umwana wanjye ndamurinda kugeza ndamurinda uburakari bwanjye. Humura uburakari bw'Imana ntibuzakugeraho, humura uburakari bw'Imana warabutsindishirijwe, humura uburakari bw'Imana wabukuwemo kubwo kwiyungwa n'Imana na mu rupfu rwa Kristo. Uri mu mahoro n'Imana. Humura ibyiringiro byawe ntibikoza isoni. Ikindi nagira ngo nkwibutse ngo ufite ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Humura na nyuma y'ibi n'ibyaza bindi n'ubuhanuzi bavuga bukuru umutima buteye ubwoba ngo gatandatu gatandatu yaje inyamaswa yaje izaza turi mu isi byarabuzwe bizasohora, ariko bizaza duseka, bizaza twishimye, bizaza turyama tugasinzira, bizaza turya tunywa, bizagera naho ndavuga ngo nta kugurisha udafite icyo kimenyetso, ntabwo tuzagifata, ariko ntituzakuka umutima, ntituzababara kubera ko dufite ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ndagira ngo no muri ibi bihe turimo Imana iguhe kubona ubwiza bwayo. Ikindi kuzuka kwa Yesu kwaduhesheje kwihangana. Wihangane kuko Yesu yihanganiye umusaraba n'ubwanzi wari ufitanye n'Imana, agukomeze imbaraga ze zigukomeze. Igisumba byose, saba Mwuka Wera, hamagara Mwuka Wera. Numva wananiwe n'uburyo bwo gusenga utabizi n'uko bigenda, ndakubwira inama ngo usenge isengesho rimwe rivuga ngo ngwino Mwuka Wera, ngwino wuzuze umutima wanjye, ngwino umaremo ubwoba, ngwino unyereke icyo gukora, ngwino utoze ubwenge bwanjye kumenya, ngwino umbishurire ibyo Kristo yankoreye. Hamagara Mwuka Wera, wisenga amasengesho atazasubizwa. Komezwa n'ibyiringiro bidakoze isoni. Ufite ibyiringiro bidakoze isoni. Nawe utarakizwa, nsoza ndagira ngo nkubwire ngo mwene data, utaremera Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ufite ibyiringiro bikoze isoni. Wiringiye ubutunzi, wiringiye umuryango, wiringiye ubwenge, wiringiye amashuri, ibyo byose ni ibyiringiro bikoza isoni. Kuko bijya bihinyurwa n'ibihe, bijya bihinyurwa n'ibiza, bijya bihinyurwa n'ikintu utiteguye. Ni ibyiringiro bishobora kugukoza isoni isaha iyo ari yo yose. Nta mahoro ufite ku Mana, nta bwiyunge ufite ku Mana. Ndagira ngo nkugire inama muri iki gihe ngo ukanguke uve mu mwijima, wiyunge n'Imana, kunyura muri Kristo Yesu umwami n'umukiza. Umwakire, ntabwo yaje guciraho urubanza. Yesu ntabwo yaje kuducira urubanza, yaje kudukuraho urubanza. Abakigendera munsi y'urubanza, Yesu yaje kudukuraho urubanza. Nimumwakire abakure mu rubanza, abazane mu mahoro n'Imana, mubone ibyiringiro, kandi mwubakwe ku byiringiro bidakoze isoni. Munyemerere dusenge kugira ngo Imana iduhe umugisha. Uwiteka Mana ya Aburahamu, nongeye kunezezwa n'ijambo ryawe Mwuka Wera, nongeye kunezererwa bino byiringiro bidakoze isoni. Ndasengera umuntu wese urwaye mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ibi byiringiro bidakoze isoni, imibyimba yawe Kristo ariyo udukirisha, iyo ndwara arwaye mu mubiri, yaba ari COVID-19, yaba ari indwara iyo ari yo yose imwihebesheje, kubwo kukwizera nanjye ndasenga mu izina rya Yesu ngo imbaraga z'urupfu rwawe no kuzuka kwawe zimumanukireho ahari, zimukize mu izina rya Yesu. Mana ndasengera uyu muntu wumva yatsindwa n'urubanza, akavuga ngo guhora mu rubanza rw'ibyaha nta mahoro abirimo, nta niherezo ribirimo, nta n'ibyiringiro birimo, ndashaka kwakira Kristo. Ndagira ngo mukiza wanjye, Umwuka Wera yobora ibitekerezo bye, kandi acishe bugufi umutima we, awukingure, winjiremo, umukureho urubanza rw'urupfu
umuhe ubugingo bw'iteka. Mana ndasengera umuntu udafite icyarya, ureba agacara afite, ureba akagera afite, akabona ko atazamugeza ejo. Ejo ni wowe uzahamugeza kandi uzamugaburira, umukingurira irembo mu izina rya Yesu. Umukomeresha ibyiringiro bidakoze isoni, kuko ibyiringiro afite muri wowe n'ibyiringiro bidakoze isoni. Mana ndasengera abafite uko bahagaze, abafite amikoro be guterwa n'ubwoba ngo bagundire ibyo bafite, ahubwo umutima wawe mwuka wera umanukire mu bwenge bwabo. Mana ubemeze ko bafite ibyiringiro bidakoze isoni, ubahe gusangira n'abandi mu izina rya Yesu. Ndirukana imyuka mibi y'ubwoko bwose yihe ikura umutima mu bihe nk'ibi, ahubwo ndasaba amahoro y'Imana ganze kandi amanuke atembe, maze ibyo ushaka muri iki gihe ubisohoze Mwami. Amasomo ushaka ko twiga muri iki gihe uduhe kwiga no kuyamenya tudahushije na rimwe. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe, urakoze mu izina rya Yesu, kuko utegeka waduhaye ibyiringiro bidakoze isoni. Amen. Murakoze cyane. Umwami Yesu abahe umugisha. Ndacyabakunda, ndacyabasengera, kandi nzi neza yuko iki gihe cyo kudahura, cyo kutabonana, cyo kudaterana ngo duhe Imana icyubahiro kizarangira vuba. Guma mu rugo, karaba intoki, irinde gukwirakwiza icyorezo, ariko ugumye mu rugo, guma no mu Mwami, uguma n'ibyiringiro bidakoze isoni. Amen. Shalom.